Ladies and gentlemen, Aisha Inini! Yes! Hi. Hi. How are you? Fine. You good? Yeah. Wow. Ramon, Aisha, you're looking nice. Oh my God. Could you want to represent Abre Kurushanya? So, what do you want? I'm going to go to the house. Wakwemera kubyara Irene muri ndahabi? Yego. The Choice Live. Haso ndi nazo umuhate ndi nawo. Nawe urahasoringa ble. Ko muri sinyejana Gen Z murahasoringa. Turahasoringa aho kubya danje. Ba Gen Z? Ntabwo biba. Noneho ariko noneho haso zacu zisigaye zoroshye. I'm going to go to the house. Wow, Ramon, Aisha, you're looking nice. Oh my God, Hindi, you're looking good. Yeah, I like your dress. OMG. Turn around one more time, please. Oh my God. Hey, kujera anu gagara. You're looking good. Urasareza kabisa. I'm impressed. Welcome to the show. Have a seat. Warwaye. What happened? Byagenze gute? Naraguye. Waraguye. Wacitse imbaraga. Oya. Nari nambaye inkweto ndende. Ntabwo ari wakorobye. Nambaye inkweto ndende. Ubwo nyine. Nawe urabyumva. Bwari bwije ariko. Unaniwe. Warananijwe n'ishyaje. Okay. Ndiye undi muri presentable.
akundira societe aisha akundira societe kwa ndi nzagenda nawe mwandu barose bakavuga eh uriya muntu bagashaka nko kumutwara tugahangana musabwo bagahanga iya bukandi ndagakunda cyane mu gihangana aho rains ka uko gadakunda ibintu byo guhangana oya ngiye ndagakunda kuburyo ubonire nari presentable kurushanya kso cyangwa tuse so barabarusha bo bafite n'amafaranga mva byahuriye mu niriya niriya nyakuba ihe ko uzuno muri no misari fit eh ayimo arakora sport cyangaye nabiriya binahuriyeho na Franco wenda ari ahantu ari def nagwa ngomere nagwa ngomere sari oya nini byo komeretsa twe tubiretse uzage musaba yokosheshe urupara ako ingofero mu ese zo eh ariko nk'umuntu w'inshuti yereka nk'umari impungenge baramubeshye ngo yakoze ubukwe kandi ntabwo yakoze shareka ngubwire ngiye narabubwiye ngo ariko ubundi simenya ko umuryango w'ubukwe babishe kandi ari ubukwe izima rundi ariko ubuze ndamumenye narabubwiye ngiye mu murenge nzaba mfite abana ntazi aho nkuye ariko mvuge ati ugaragara twabyanye abana reka reka ntabwo yari ubundi ni mwebwe version ya kabiri ya Juno na Ways filime zanyu z'urukundo ntago zirangira kabisa ntago zarangira tuzi ubwenge bura nta uzatamaza undi na bineganye cyane ariko sinakubonye rens you kuri birthday yiwe narakubonye ngwapi ntago nigeze nkubona ku isabukuru was gonna indi kunywa amazi nabo byagenze gute wafuye Perry wafuye Nyambo uyu bara ntago nabafuye barase ko rens nawe afite undi rens afite undi nabo nabafuye byagenze gute kutaje ku isabukuru yawe ni mesere yahuye na kazi kanje nitamo kazi nini ai ari naramusobanuriye arabyumva ubundi bwa kazi karamuruta rero imbere kuko zose twazatunganye iki kwakora se wavuze ko n'amafaranga yafite oya anniversaire se kugenda ugakata keke ukanywa fanta kandi bwinjije njyewe nk'ubumva ndanyijana nafashe iryo jana se nandwo wunda kavu yari ku nema bunaje nibyo nayigiye kuvuga ni cyangwa mwayi celebrate inzu kwanyu yego abana bazi ubwenge pe ntabwo byari yoroshye biragenda se you good handi ni sawa yeah. Akazi ni fresh filime urabona biza aho kushobora kubukora cyane ushuti ni iminsi ngaho ugira ya pause like tubwire shooting a Monday Tuesday uruhuka ku cyumweru gusa kubera yuko ufite akazi ko gukora muri Kilimani Empire Nyakso comedy Mumanga series n'ibindi bira no kuri Kim TV ari n'ibindi bira kabitandukanye izawe cyangwa wange yasiga narabuze umwanya iwanje harahari ariko nabuze umwanya kabisa ndeba ibyo nsohora iwanje numva nyine ntabwo amafaranga araboneka yo gusohora cyane reka mo kuba ndi gushaka ayahandi kuko ibyanjye nyine biba bihari cyose nashakiye kubikora kandi gusohora kwawe ni ibiceri nyine gusha abakinnyi ku bintu byose ibiki byose ufite amafaranga money talks bro kabisa none se ari umusore ukennye ari n'uguca inyuma icyo wakwihanganira kuruta ibindi ni iki kwa basore beza bacana inyuma ariko numva ntabwo ari bose nubwo umwe se atukisha ngo bose ariko ntabwo ari bose ngo namutangira ubuhamya nawe ntabwo acana inyuma kabisa murabona se murabana se uyu usibye noneho nibyo ngibyo turanakorana ni ugukorana no kuvuye hano dukorana gym hari side hustle duhuriyemo dufite akandi kazi ahantu hamwe hataraha ahangaha turagafite ninjye umu dropping iyo dutashye no kujya muri sport ninjye umujyana ko nta kabari numvisemo ubu DJ mbanzi we mbanza hacu iwe ni pre party iwanje ni wa after party aho hantu mu cyese nabo no na isa hagerera mu kazi niza viramo nzimwe biragucitinga kuko the moment a signing out hano mu kiganiro agomba guhitengera mu kabari asohoka nyuma y'abandi bwira ibyo bintu umukobwa azabyihanganira
Na aruka ryanjye. Ayanguye. Araruka naki narageraho. None se narore ko nta rukundo rutari mu mwanya. Eh. Sikyo da kundaratse. Na time usubwo. Telefone ngo bije poza. Telefone kwe. Call. Ah. Ugira ngo ndatunguwe. Dore abandi akabasore babi ngo batazaba babaza. Ubu abantu bose tugiye tujya gushaka abasore babi kugira ngo batazatubabaza. Ese abasore babi ni bo babazanya? Ariko se wanamugane. Ntabwo babazanya. Ariko nyine aho kugira ngo babare. Aho kugira ngo babare. Ukeni. Aisha oya ngiye umusore mwiza niwe wanjye. Ibyo yagukora byose. Reka nkamubwire si byo. Wabyihanganye. Icya mbere. Tureke boyfriend ko boyfriend ni ibintu bisanzwe uzaragira kudakaza ariko hari ikintu kirimo ndanga isezerano uko yanci nyuma kose ndimo ndatayi wanjye ntakunda icyo namubwira no kutaza nzumva ngo wayabyaye hariya ngo bishyire ibikindi byose nyine nose ndi kutamucunga guhera kwa mbere kugira ku cyumweru nabarera ariko umvuye misaraba nagari barangiranye mu rugo rwe ugiye kudufasha rero umuntu ukunda abasore beza udutorere Mr mu muziki nyarwanda udutorere Mr muri sinema nyarwanda eh kuko mana yanjye buse ikibazo ntabwo nabibuka abahanzi bose oya ukuza hafi turafata basi ni wagira batatu oya ntabwo nshaka ibibazo bizangurishira ngo ufite ngo crush ngo abantu ngo crush tareka se kuba ari mwiza rwo bivuga ko mu crush oya kereka cyo kuza umbwiye ngo uyu nuyu aho kuvuga muri rusange abantu bose ngo mbibuke shaka pe ngo turamuha abandi n'abandera ari udufoto dufite turimo shyira ifoto Brenda ari cyane navuga vuga ati zose birajyanye oya none se kwa wana kituma mwere yari etwabuze kubyanye n'ubwiza oye amakanya ubu ngubu dupfuye iki ntabwo hariya ni nyakuso nyine hariya ni nyakuso waturanya oke dukomeze ku ifoto ikurikiyeho twihuta cyane mitsutsu na nsayi shansa nuzi mitsutsu urumva hari ari uriya musatsi umwanya bintu wara ndi kukaraga uzi ubwanwa bw'umwanya mu mutwara we nge se simba ufite ubwanwa oya cyane hari ari cyambira gutuye kubona amaso yawe ushaka nuko umusatsi ntago nkavuze nibuka ko ntawe afite ntago rero ntago kavuye ku mutima mbabaje kabisa reba ririya kote rero reka nkubwire ariko jya ushyira kankubwire ubu kurashi ntikagusaze ngo itume mpantu utatekereza kankubwire ubwe ukuntu muri abana babi hariya mwakunze uyu kuruta Irene urumva se amafoto meza agereranye mwahisemo turi hano Irene imbi nari kuhita ubona ko wenda tutari kumurya kandi ntago amurya ntago amurya ifoto byabaho iramureye ikintu ndi kubona cyo nuko ifoto yari yatsinze ifoto niyo yatsinze ariko ubundi ushaka kuba ifoto iratanga irwanya akomeye umuntu wayifotoye ndamwoherereza ayandi ndamwibuka ni king panda shanda kabisa narindi no kuri green ahubwo ejo uzaze nguguriremo agacupa muri green urabona ko icupa ifoto yawe inkoreye ibintu ejo nta nubwo nzakora nzaza uzaze nguguriremo agacupa agashyushye agakonje burarirwa cyangwa ari keri oya zaterwa n'umuntu ndimo kumva nibwo uzamenya ibyo ari byo ni freshe ko nabonye isigaye na hostinga do nsigaye munsi ahubwo uzamba akazi ko guhostinga ikibazo ngewe nabuze definition yo guhostinga ubundi guhostinga ni iki ni ukuzana abakiriya usese byaba ari marketing urumva ni marketing n'ubundi ni ukuzana abakiriya kandi urabafite of course ukuntu
hari hakenewe abakiriya nyine urumva abo DJ n'umu host bese si bajye ba hosting wanyu ariko nyoberwa ikintu wabakora n'ubuzana abakiriya bona just n'ukubure baravuga ngo ya hostinze kandi ugategereza iya performance rwego ni guturaga bari gukora iki uzi ukuntu bari kwiruka mu bakiriya abasuhuza wowe hugugira n'akazi koroshye ku rutake njye ni ugukiramo indirimbo zitari n'izanjye yego noneho we aba yahamagaye aba yapostinze araza akajya gufata umuntu cyangwa akamubwira ngo ino ndi hano kuri no table ukajya kuganiriza iyo ukaganiriza iyi none se ahubwo ubwo wa rero nta n'ubwo wabasha no kujera n'abagabo benshi Ni uje rabakire. Ahubwo pe. Ahantu nzajya ba hostinze. Hicwa n'irungu nzishyura. Ntabwo biba ari byo. Ugomba kwicwa n'irungu. Najya gusohoka nkabanza guhamagara abapanti. Ngo nzajya nshaka hari abahose. Uzi ko umwe mujya gusohoka se uri hehe ngo tujyane. Wapi? Nakwigira hari abahose akaba ariho tuba twiganiriye. Na. Aho ni fresh cyane. Isaisha uyo ubishize ku munzani. Ukareba igihe wakoraga filime zawe urumva n'ubu ngo uri gukorera abantu gusa aho ubona ibintu bigenda neza ni hehe kurusha handi okay ukorera abandi nta muntu ubikunda ukorera kwikorera nibyo byiza ariko urabanza kubaka ahandi hantu kugira ngo wakore amafaranga ugiye handi birega bizanga handi ariko iwanjye ntabwo bizigera byanga uragomba kuburya yabo none wabona biri kugenda gutyo ugatubye iwawe Nabonye wara graduating. Nta keke. Nta champagne. Keke twanze kuyizana hano muri studio. Iri hanze. Oya. Ye. Dufitanye gahunda ejo se. Hari icupa na keke. None se icupa si rya champagne. Rya champagne. Urumva ndi bantu z'abamanuwe baduha inzoga tutahari. Sinjira green mfashe video. Umeze neza. Keke yawe champagne. Harya wigaga he? Kuri Saint Joseph nyine. Wigaga ibiki? Ndi mu land survey department ni civil engineering. Oya. Si ku mwana bishyize ku rundi rwego se? Cyane. Ah, ndese aba bahungu mukina na comedy. Hari utunzemo ubutaka byibura muri Kigali? Sha, sinawamenya buri wese abagira abazi umutungo. Ntabwo bizi. Uzapimira nde? Ako ntabwo babura. Kiramani tuzamupimira. Kiramani uzamupimira cyane ko ari nawe ufite umugore yego abandi bindi ntabwo mbizi abandi ntabwo mbizi byo byose kuriya nk'umuntu ufite umuryango wabitekerezaho none se ko nyakso afite umukunzi mushya yigeze uwa mbere wari umuzi se si ari wowe se kare wapi pe ntabwo wize umukundana habe na gato byari ubu besto buriya rega ntarubu nonese ubundi babivugaga bikuraye Ni kuboko tukinana muri filime? Oya, hari ukuntu yatubwiraga atahisha yanika imyenda nabi. Oho, yewe. Urabeshye. Avuga ati, cyakora isha. Sha, reka mbabwize ukuri. Ubugari bwazi kubuteka. Ako kandi uko ntakunze. Oya, oya. Yari inshuti yanjye, ahubwo ni uko. Ari njye mukobwa wakinaga iwe. Njyenyine. Ari kumpushinga. Ugasanga rero, niba ari ugusohoka yadusohokanye ni njye turi kumwe ni njye ndi gukontorora bosi wanjye we ndamubwira ni atagira abantu bamu bodyguard rero kuko ahantu henshi batubananaga nyine ni uko buri wese imagine ibyo ashaka buri wese akimagine ibyo ashaka fresh sun okay hari ikintu gishobora gutuma ureka filime sha ntacyo pe imana izana kimfashe ni kizabye nta gishobora kubaho Okay. Hari situation wari wageramo mu buzima bwawe. Ukabona abantu bagiye kugufata iratuma abantu bari bugufate nk'umushizi w'isoni. Oya nyihora mu situation. Sha nyihora mu nuko. Niyo life yawe. Hari giye mba ndi nko kwigendera. Umuntu akambwira ayi biti nka tumugana ibyiza atabaye katamutsera. Hose ndamutuka simuzi. Cyangwa ugasanga nk'ahantu wenda gutya muri sosiyete ndi kumwe n'abandi bantu bose uba usanga abandi babwira mwampaye ifoto mwagize gute ngiye bakani urukumva bimbaho cyane nka bose koko
guhindura raka kandi ntabwo byakunda niyo mbikoze ziko meto bavuga ngo ntabwo bikomereye kandi nanabikoze na neza rero sha ibyo bintu iyo sura nyine narayambaye nta kundi byagenda kandi sha uri umwana mwiza mu buzima bwose I know ndabizi ariko nawe ariko bo tuziranye duhora ndabananze nta kibazo baranze neza kutugana bimwe ariko abandi yo aya bano gomba kwiga ko ibintu kinatari nako ubutumwa nyumvire mike ariko nayo bizaza amafaranga yakwiciye isura sibyo cyane ariko ubu ushobora gutuma se uhazamo na gahunda zo kwishaka kwishaka oya reka mubwire birashoboka ariko simpamya ko njyewe namwishakira wamwishakira kuko mana umbonu reka nkubwize ukuri shaka ishyira inzi neza ko nshoboye nagukunze njyewe nizamfashe umwundi rero ntabwo ibyo ngibyo biba birimo kandi ikindi iyo umuntu ashatse wenda nko kuguterita agenda areba ukuntu uteye rero asanga n'ubundi ibyo bavuga nta no bihuriye ubu waterete umusore njyewe iyi namuterete namukunze namuterete ni fresh tugomba kukwigira kuko hari abakobwa benshi ariko wa mugani muri rusange ubona umukobwa akwiye kubura urukundo yashakaga ku muntu byanashobokaga ngo nuko atakwiteretera ntabwo birega gutereta tuba tugomba kumenya ubwenge nk'uko abatipe badutereta ntabwo tugomba kumenya uko dutereta ntabwo uzagenda ubwire umuhungu ngo nagukunze dukundane nk'umuntu wize nk'umuntu nyine uzi no mihanda uramumva uramubara kukubwira se ati wampaye nimero ya Filipita nyigeze kumwaka nimero yanga kuyima shakushapita shakushapita ntabwo ari kuyima kudobyiwe nyigeze kumwaka nimero arayinyima ariko nza no kunayibona itavuye iwawe ariko nayo nshya nari mufite impuhu ya muntu yeee impuhu se nshya ino arakurebye ndavuga naramwije nireka mureka azabazwa undi muntu ayo maraso abanze ko akubazwa rero aba ari njye ni njye nari kumwisha cyangwa ari kunyica cyose cyari kuri inde hagati yacu icyuma gishyushye nkawe uri kumva rero wagenda mu kinyabupfura cyiza birashobora kumuha nimero cyangwa tugahura n'ahantu muri aho muri sosiyete muga ushaje ntabwo byangora niyihe occasion cyangwa ceremony cyangwa igikorwa iyo ugiye kukijya muri itegura ukitonda cyane ukavuga ati ntawamenya nshobora kubahurira n'abasore beza reka nipampe ni ahantu hose hahurira abantu benshi niba nje hano mu kiganiro ukoze ngomba gusa neza imbere ya kamera kuko wowe ndakuzi dica ndamuzi nyine abarimo hano ubundi mbabazi nta muntu mba numva mushyashya ndi buboneye ariko nk'ahantu ngiye kujya mu kanya ugomba kuba nsi nyine ku wa kabiri gaheza se tusubizwa tugiye mu gasobanuro live hari ugomba kumusubiza baraba bakureba ni ikihe kintu abantu benshi bakubwira ko bakunda ku mubiri wawe kuruta ibindi nta gasura kanjye intoki zanjye nta bindi mu isura sana sana bavuga ko bakunda iki oya ni agasura tu wowe ukunda mo iki se mu isura yawe uretse abandi amaso yawe oke uhawe ubushobozi ushaka bwose ni ikihe kintu wahindura ku mubiri wawe na sha wifo nafata nafata icyo nkwita nkishyiraho basigaye bagitega nkahita mfata hano mu nda mfite nkahita mpagabanya akamera nka Brianne nta bindi ibindi byose kabisa ntari akamera nka Brianne cyane ese Brianne ntabwo yakubwiye ibanga oya ntabwo namubajije nzamubaza nzamubaza birakunda kabisa nabonye bishoboka ameze neza dore yaranakijijwe uzasenge wege dasenge none se ikibuno ko numva kikubangamiye kandi nta mafaranga akora oya shanta wagiye aho abandi bana bajya oya ngiye kintu imana itampaye nabonye ntuzatanze ubuhamya ryavuze ko yakiguza angahe biju yavuze ko amuzishyirano ari inde wakinaga muri filime oya biju yasohoye indirimbo musigaye uririmba umwamushiri wantuza wande wa producer oya umwe wahaye igihumbi yago cy'amadolari
uri muri video ya yago niba ari rata niba ari ne nawe yasoye nafite turirimbo nafite ari muri video ya yago nibwo ke ariko ufite amabona nyine ntabwo ndumva nawe ari kumukurura neza cyangwa uzahisha ni umusitari bro ubundi ni gute uvuga ku bantu ntabwo muya ntabwo muzi ni ukuri oya njye ntabwo rira tumuzi nawe hari abandi ariko ni biju cyangwa ni dabiju yitwa dabiju urumva namwe ni munamuzi rero mwinjagaraza manze mumenye uzampamagara mwabamenye tutuzi ikibuno cyiwe ibintu ntabwo biba bikonje nonese wowe wazagiye ukongereje oya ngiye ndashaka kuzabyiba kikaza ntabwo nshaka ikintu njya guteraho Wari wakunda umusore kugera naho utangira guca hirya no hino umushaka w'amakuru? Byabayeho. Yego. Umusore mukundana yari yakwihakana? Yego. Cyane. Yego. Cyane. Cyacyo cyose cyagukunda umusore beza. Sha cyane Peter. Okay. Wari wakunda umusore ukamwiteretera? Yego ku cyane. Ni buze mabe. Yego. Nene ni toto. Ndeze ngo bese. Jana ngo nagushobora. Ni iyo message wa Elisa abantu bari badukurikiye tugana ku musoza Aisha. Shagiye ikintu nababwira. Ndabakunda nta bishya nyine ni bya bindi bazajya bahora babona biturutse iwanjye bayankeneyeho ngo ni filime cyangwa n'ahandi hantu henshi mu kwamamaza abashaka gusa neza nk'uko nsa gutya ariko kubijyanye nayo n'ubwiza bw'abakobwa kandi imyenda bakaza muri white nail ni muri shike bakajya no kwa jiva kugura imyenda yo kwambara ngo ni white and white nail makeup n'imisatsi ni business yawe ni abakobwa gusa ariko yego ya n'ahantu ndi kwamamaza ndende mu gicuba collection jiva jiva ya ni igikondora igikondo ni fresh nindi ayi Rwanda ya Instagram yanjye bakuri subscribe ku nindi Aisha TV ahandi na handi uzashyiraho projet rya rese korekera shandi niteganye uri ku bipanga uzashaka n'akazi ka nansave oya Cereka filime nyine ni bana nyine nabihaze. Nabihaze nabo byakwanga. Nabihaze ikunze gukora. Ni ukuyibika gusa diplome. Diplome cyane. Barambajije ndangije kwiga sinzi ikinyamakuru cyari cyaje. Kirambaza ngo umva urabyumva gute kujya ku isoko ry'umurimo. Ndabwira ya kuko muri kugira nkaho mutanze. Iri soko ntabwo musanzwe muri mbonaho. Ngiye nyina filime mu ndeke. Buhanga bwanjye bwa mpangara ngo uhangare mu nabo utanu. Cya buranunze pe ndashima Imana. Ngo twigisha igitutsi kimwe rero gikarishye dutahe. Hano twatangiye gahunda kwigisha ikinyarwanda. Tubwira igitutsi wigeze gutuka umuntu kikamukoraho. Ukabona koko nawe agifashe person. Gifashe person? Ni, ari cyo dusorezaho kabisa. Ntabwo nabyibuka. Ibirangire mba biri muri filime birangire hari njye mu baba babikwandikiye se cyangwa n'ubusanzwe urabizi cyatangiye nyakusa nyandikira ariko ubu ngubu wajyana na byose mu mashereka cyangwa se ndakwemeje byaraje ubu ngubu nibyo bintu usigaye wiberamo gusa ntabwo bisaba kwandika ya itwa Aisha twishimiye kubana nawe iminota ntabwo igiba ku ruhande rwacu kugira ngo tumushimire cyane dushimire na ekipe yose twabanye harimo DJ mu Brenda na ekipe tekinike yose yatubaye hafi The Choice Live nakagaruka kabisa Imana ikomeze barinde tubane 24/7 kuri Isiwa TV no kuri social media zacu The Choice Live bye The Choice Live